Guys, ese wari uzi ko telefone yawe ya Airtel Imagine ushoboye kuyihindurira imikorere maze igakora nka Google Pixel? Ibi ni byo tugiye kurebera hamwe muri iyi video. Wowe icyo usabwa nta kindi no kureba iyi video kuva itangiye, ugakanda like, ugakanda share kuri iyi video, ukayisangiza abandi kugira ngo bamenye ibi byiza tubategurira umunsi ku munsi. Iyi ni Mr Nathan, ngiye duhora tubana umunsi ku munsi, nitwa Nathan. Ngiye kubereka rero uko ushobora guhindura telefone ya Airtel Imagine. Iyi ni telefone ya Airtel Imagine, ariko murabona ko uburyo iri gukora imeze neza cyane, ku buryo weretse umuntu iyi telefone atapfa kubasha gusobanukirwa cyangwa se kumenya ko ari Airtel Imagine. Rero tugendane akantu ku kandi, nkwereke step by step, nawe uzikurikize maze telefone yawe uhindure ijye ilaunchinga neza cyane. Murabona ko amaporogaramu arimo aragaragara gutya.